mwisi yakurikira tutangiye episode ya gatatu ya GANGSTER. Twasize umusore amaze kubashyira hasi ingwe media show ni YouTube channel wagasangaho bimeze bite. Ese device Peace Boy arayisubirana murakibaza byinshi. Aka ni agace ka gatatu ka GANGSTER nkuko bisanzwe. Thomas akarimo cyane, uwiswe Sadu akarimo, ndetse n'abagenzi be nka King Boy bakarimo cyane. Kinca mwamubonye amaze kurya amango menshi nubwo naye yatanze. Eric na Peace Boy ariwe ukeneye device. Reka dutangire agace ka gatatu kuri GANGSTER amabandi yacu. Episode ya gatatu kuga filime kacu ngibisanzwe bakise GANGSTER amabandi. Ngira ngo natwe twagasoreje nabese ndabona badahari, reka nkomeza. Peace Boy arahaguruka. Episode ni ya gatatu. Mukanya ndaza gukenera induru yanyu murabeshyira ubusa tu. Peace Boy arahaguruka. Abasore katurore Kinca abanza guhaguruka sasa. Iyi ni episode ya gatatu bakise GANGSTER. Uradusanga kuri Ingwe Media Show ni YouTube channel. Ukore subscribe kandi nakakazogera uko twa-upload ujye ubona akantu k'ubwenge rye show. Basore bipanga bushyashya. Ntabwo dutwara device ndayiba twarasha. Ntabwo dutwara device bariga bagabanya ariko ndeba namuhunga nakubitwa mbere y'abandi. Haraka King Boy Kinca na mugenzi wabo sasa nga Peace Boy abatambukamo amurya ikigeri nyagasani murya ikigeri we tambuka ngazo bikira. Kinca bamurya ikindi kigeri najya hasi. Kurikira filime Bigumi zari panchi. Sasa abasore baranakomeye we. Jya munda ibifara banga ndabivanga. Ibifara bivanga nga sauce tomate ziza ku bwinshi. Sinzi ko Kinca arahaguruka sasa. Sinzi ko Kinca arahaguruka mugenzi. Ni episode ya gatatu bakise GANGSTER amabandi. Amwe karunura kagarara kigumi nyagasani. Basore icyonzi cyarabarangije tu. Peace Boy ni mubaya. Jya panchi menya arabanza yagabanya mu kanwa. Jya munda abivanga vanze nyagasani. Nagaha nabanza rabacakaza. Ni episode ya gatatu turi kureba bakise GANGSTER amabandi. Katurore gira gutya banza rabacakaza. Hakoze device iri hewana nyene device gira gutya kora mu mufuka arayibona. Yabonyemo amafoto akeneye kugeza kuri polisi. Katurore haya basi Peace Boy acaho bazongere bamenyere. Harabarani aya makuru ngomba kuyatanga kuri polisi. Aya makuru ngomba kuyatanga kuri polisi sha ntawe unyitambitse. Je baranze Katurore acaho karacyakomeza mugenzi nta gucikwa. Narakubwiye ni the great entertainment tukarya shodoro ko abasore babaye bahondaguwe. Dore King Boy n'abagenzi be barimo baragarura munda byivanze bawe n'umusore mubi cyane bamwise Peace Boy. Peace Boy yabakubise shado. Baraje ziryamanga sasa. Boss nizo bamugezaho device. Boss nindura boza device. Boss aramenya amakuru ate gusa twabonye boss afite technology jaho. Afite ikoranabuhanga. Agiye guryaga kurira kuri satellite agashyira flat screen hariya. Nta telefone afite mu ntoki akabibona. Mwana phone uhamagare boss. Uhamagare boss. Kanzengerage. Naga reka baje kwa nagerageza mwana munda byivanze. Episode ni ya gatatu tureba. Kora subscribe kuri Ingwe Media Show. Turye show turyisi nakantu kubwenge. Iri ni itangiriro tubafite utundi twinshi twiza cyane. Tuje telefone reka aramagara bawe ngo turagarura. Boss arategereje device gusa icyo taza abasore bahondagwe bana naye. Ariko ko numva kwikoranabuhanga ryanjye bari kumpamagara bari kugarura. Hara badukubise konda Kinca tumusizara hirya ameze nk'uwapfuye. Kinca nasigaye nyuma wagira ngo yarangiye. Aya
ngo yabakubise barakubise sha reka nze mbanze ndebe kabanze ndebe kupe vuba ndebe ukuntu byagenze mbona ubuza kubataba banze kupe ndebe uko byagenze batabari mbahe backup boss hanga it's time to some technology reka mbanze ndebe ukuntu byagenze be n'abantu bakubise uko bameze mbona ubatabara sawa boss agiye kwifatiramo filime ningiye kuryoha we biramwankomeye mu mashi boss hanga arabanza zani ikoranabuhanga nabwe ni it's time to some technology ni igihe cy'ikoranabuhanga banza rebe bakubiswe bati byagenze biti abafite hanga kamera ze zituruka kuri satellite zimufatira amashusho zikamwereka buri kimwe cyose uko byagenze dore boss atangiye kubikurura sasa nyagasani abona ukuntu kinca yakubiswe nabo batoje ariko ntago bazi kurwana wana dore ukuntu babadoze cyagiye babakuta punch iyi episode ya 3 bakise gangster amabandi boss hanga akareba ikwikoranabuhanga dore wabakubise nguyu peace boy mwana nukuntu kinca banda kohereza hanga yatinye yakubita agasanga ni beto gusa akomeye bigeze hariya boss nawe yikangamo kuno basore barwanye gusa peace boy arakomeye katurore kundi yaje bose akabatumura boss yikangamo kuno kinca yaje kinca kigaragaza gusa bigafata ubusa kinca yigaragaje bifata ubusa my friend is gute bakubita abasore banje king boy kuntu yaje kuri peace boy nawe akamukubita nyagasani yabanje gusa gushyiramo akageri n'akangumi ariko nanone bifata ubusa katurore rebere filime bamuriye jido byose boss arabibona aya basi katurore boss byose arabibona mugenzi bimeze bite sasa aya basi kuno peace boy yabacinyima bose akabakubita bose ari barareba flashback ya filime y'ukuntu bari imigeri woni kinca babashyize hasi kuntu babadoze ibyo munda bakabivanga ibifu bakabishwanyaguza nyagasani gute babakubise boss ari bariruruta gute boss nagoroche dore speed the flash nagazi kugenda dore speed the flash nagazi kwirukanga dore speed nabwene nabazone filime ariko murakabonye uretse urebe dore speed dore umuvuduko the flash nagazi kwirukanga dore filime ni filime nyarwanda wagasanga kuri Ingwe Media Show ugakora subscribe tukarigisi bakise gangster akana gace ka 3 kurikira filime ayiwe bakubise dore marachik boss ari yizi filime igiye kuryo gusa nawe ni peace boy ari maragarura abasore ba boss ntago bari boroshye urugero nka kinca yavunaguraga nubwo bamushyize hasi katurore aya basi kugera aha peace boy nawe agwa hasi batatu bari bakomeye kumbe muri ako kanya Eric yaratambukaga namubona ariko mu gisagara Eric aratambuka mu gisagara kugira ngo umuntu ni muzima cyangwa yafuye rebere filime Eric angaza kare ku mutima mu gatuza asuzuma yanzane nimo umuntu ari muzima kumbe ni peace boy yaramaze kubaka babasore batatu ya device ya boss katurore Eric mugenzi bisa nkaho yatojwe afite imico myiza azindangaciro ziranga n'abakuru baruje atangira gufasha katurore filime iranga mugenzi tujya tunigiramo byinshi hagaru kureba gusa Eric yatangiye gufasha neza cyane rwose nk'indangaciro z'abakuru baruje murabizi aho usanga mugenzi wameze nabi ukamuha ubufasha katurore mutima mwiza gusa anga yavanye amazi areko yafasha mugenzi we
katurore ntagazi uko byagenze. Eric anga abanza ariko yafasha mpora twitonze banza kumutunganya mu maso. Ni Eric bakise Gangster in episode cyangwa se agace ka gatatu hamwe na Saga Prinere wagasobanuye. Mpora Peace Boy bamwogeje mu maso sasa. Ese arakanguka ariko hari ikintu cyiswe imigeri n'amangumi. Urumva abazore ba boss batatu twabibonye nabo badihaga nubwo yabibye device akagenda. Rebere filime Genze Eric yagerageje gufasha. Bimeze bite sasa? Aka ni agace ka gatatu filime irakomeje. Bimeze bite? Twasize boss aje yirukanka jaho yababaye ko batimbuye abasore batwaye device. Eric yikoza ku ruhande. Yeko yashakisha imiti akavura umusore. Bakise Gangster. Turacyari kumwe na Ingwe Media Show ni YouTube channel ifite utuntu tw'ubwenge. We kora subscribe, ikinyenzo ni ukuryoherwa, ibindi uzabidushinze nyuma. Aya basi katurore. Eric mu kuva kuzana umuti sinzi ko Peace Boy aramera neza. Bamudishye bamutimbaguye yago cyangwa mutamika imiti nimba ari bishaka nimba ari bicavuye kuzana. Mutamika umuti sasa banza ya miti kora we. Ya miti rakora we. Umuti tangira ngaho kumufasha mpora katurore. Yatangiye kumufasha berekere katurore. Barerekeye mugenzi agenda amusindagiza gake ni Peace Boy. Kumbe muri ako kanya boss yarageze mwuka byaramwe. Katubonane muri episode ya 4 biragenda bite? Boss arabona Peace Boy ntamubona. Tubonane muri episode ya 4.